Umukozi w'umuhanga Yesu arakora. Ibyo ushaka byose. Ibyo ushaka bimenywe nawe, Yesu arakora. N'umukozi. Umukozi w'umuhanga Yesu arakora. Ibyo ushaka. Ibyo ushaka bimenywe nawe, Yesu arakora. N'umukozi. Umukozi w'umuhanga Yesu arakora. Ibyo ushaka byose. Ibyo ushaka bimenywe nawe, Yesu arakora. N'umukozi. Umukozi w'umuhanga Yesu arakora. Ibyo ushaka byose. Ibyo ushaka bimenywe nawe, Yesu arakora. N'umukozi. Umukozi w'umuhanga Yesu arakora. Naho neza. Kwairosiko simalo teregereza. Ongera gato. Mana yera we, Mana yera. Yawa, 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 yawa. Jump, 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 jump. Turashima Imana ya Iburahimu na Isaka na Yakobo, Imana y'intumwa n'abahanuzi, Imana y'ubuhungiro bwacu. Uwiteka yatubereye uwo kwizerwa, Imana yakoze ibikomeye tutabara, Imana yaraturwaniriye, Imana yaduciriye inzira, Imana yatwiyeretse mu mabara yose, itwereka imbaraga zayo, itwereka ugukomera kwayo, iducira inzira. Imana yabaye Imana ku manywa, yabaye Imana nijoro, yabaye Imana mu bikomeye, yabaye Imana mu biteye ubwoba, yabaye Imana mu miryango yacu, yabaye Imana aho tuzi, yabaye Imana aho tutazi. Je nawe twayikomera amashyi muri iri joro. Bwana Yesu asifiwe sana. Nta magambo ahari yosobanura uburinzi Imana yaturinze, ntibishoboka, ntabyo wobona. Ibintu byose wozingazinga ni ibintu byaranjemo, nta magambo, nta geste wakora ngo igire igisobanuro hatari ubuntu bw'Imana gusa. Imana yoshingiraho ngo nikureba gusa irebe geste ukoze yo kuza ukarara mu nzu yitiriwe izina ryayo, kuyibwira ngo Mana iri joro rya nyuma ngiye kurara nicaye imbere yawe mu nzu yitiriwe izina ryawe, mvuge ngo birya ntarishoboye warabishoboreye, warabinshoboje, hahandi ntashoboye guhagarara warahampagarariye, bya bindi na bya bindi amaboko yawe niyo yabikoze. C'est juste ça, just that, only that. Ndashaka kugira ngo ubanze uturishe umutima wawe, ureke kujagarara mu bitekerezo ngo urumva ngo urumva ngo sinzi ngo aho nanirwa ndataha. Ntabwo tujya dutaha kuko twananiwe, oya, tujya dutaha kuko twumva ko twa empties out. Urumva watanze icyo wagombaga gutanga. Naho ibintu byo kuvuga ngo aho unaniriwe, ntabwo aho bananiriwe aho baza barekera, oya, baza bakora bumva barananiwe bakongera bakishakamo izindi mbaraga zivuga ngo ke reka nongere shaka izindi mbaraga muri jewe zo kongera kubwira Imana ngo Mana ndacyahari, hahandi naririye, hahandi nasengeye, hahandi nagutabarije ukantabarira, niho ngarutse kugira ngo mvuge ko ndi kumwe nawe. Kandi kwizera, kwiringira, nizeye gukomera kwawe, ariko unyemerere ijoro ushima Imana byihariye. Muvuge ngo haleluya. Ndatekereza ko Revera Espoir yashoboye kubaha ikaze mwese, abashumba bose, apostles, bishops and everyone here. Hari n'abandi mu by'ukuri baba bari hano mu iteraniro tutaba twamenye, tubahaye ikaze. Ndashaka ngo protokole itugenere envelope, buri muntu uzirikana umurimo Imana yakoze, imirimo Imana yakoze. Protokole mutugenere envelope, mumpereho hano, naje ndayikeneye, dushyiremo amaturo yo gushima Imana, kuko ndashaka ko twinjira mu wundi mwaka turimo turasenga, nta bya bintu ngo mukorwe ku marangamutima umuntu turi. Iriya ni peri, iriya uriya ni umwanya, c'est vrai, ni umwanya uri prophétique, ntabwo ari umwanya madamu muramuheziye mumuheze n'iy'abana, niko twabiteguye, niwe utangira abana. Urashira muri envelope zitandukanye n'amazina, wandike amazina y'abana. Hano nta karamu irimo sha, muranzanira ikaramu hano nandikeho amazina n'amagambo ndimo numva nshaka kwandikaho. Bavandimwe, ushyire mu ishimwe ryawe, hanyuma tuze kugera mu mwanya wo gushima Imana twinjira mu wundi mwaka, buri muntu atuje, ahanure neza, adashandabutse, atajagaraye mu bitekerezo. Imana ibahe umugisha. Iri turo rivuze iki? Rivuze ibintu bibiri. Icya mbere, rivuze ko uhaye agaciro imirimo Imana yakoze. Ni ishimwe, ni ugushima Imana, ni ukwereka Imana ukayibwira ngo Mana wambereye Imana, wambereye ubwihisho, wambereye ubwugamo, wambereye imbaraga, izo ntari mfite niwe wazimbereye. Uyu mwanya wakirira ishimwe ryaje. Icyo ni igisobanuro cya nyuma, cya mbere plutôt. Igisobanuro cya kabiri ni imbuto. Uraba utanze imbuto wohereje mu mwaka utaha, ni imbuto uraba utanze ubwira Imana ngo Mana iyi mbuto mbije muri uyu mwaka ngiye kwinjiramo, ikingura amarembo yose, ihutaza ibihindizo by'umwanzi, igenda ikubita imiryango yose itarashoboye gukinguka 2023, iyo miryango ikinguke kubera imbaraga z'Imana n'ubutware bw'Imana. Imana ibahe umugisha. Ngira ngo ndasaba musuhuke ko atambuka, iminota 3 turaba tumaze gufata envelope twese. Uganire n'umutima wawe. Abatagendanye cash baraza kubahereza Momo Pay, hariya iraza kugaragara kuri projecteur. Kadufatikanye twese mu magambo makeya tahura icyo Imana yakoze mu minsi 365. Uzatuza akanwa kawe, tuganire n'Imana, tuganire n'ubugingo, tuganire n'ibitekerezo. Wibaze icyo Imana yagukoreye. Sinzira yoroshe igana mw'ijuru, n'inzira irimwo amaba menshi, ariko Yesu niwe udukingira byose, ibikomeye azabyorosha. Sinzira yoroshe igana mw'ijuru, benshi, ariko Yesu niwe udukingira byose, ibikomeye azabyorosha we. Ntabwo ari inzira yoroshe, ntabwo ari inzira yoroshe gukurikira Yesu akuyobora inzira, ibikomeye azabyorosha. Ntabwo ari inzira yoroshe, ntabwo ari inzira yoroshe gukurikira Yesu akuyobora inzira, ibikomeye azabyorosha. Ntabwo ari inzira yoroshe, ntabwo yemewe, ntabwo ari inzira yoroshe gukurikira Yesu akuyobora inzira we, ibikomeye azabyorosha. Yesu yaravuze nzagaruka vuba, bishanire kwa Data tubane iteka. Yesu yaravuze nzagaruka vuba, bishanire kwa Data niba hosi bezagaya. Inyanja ntizisuma, ibicu bigahinda, uko nukwerekana we yuko idukunda. Lima otizambila kasimari de la tasio biza onza vageria ayi bigahinda, nukwerekana we idukunda. Inyanja ntizisuma, ibicu bigahinda, uko nukwerekana. Zatuza akanwa kawe nawe twese ayingwa inyanja. Ibicu bigahinda, onukwerekana we. Zamura ijwi ryawe. Inyanja ibicu bigahinda, uko nukwerekana kwidukunda yo. Inyanja inyanja. N'izisuma, ibicu bigahinda, uko nukwe. Imana iragukunda we, ayi. Ah, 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 ah. Haleluya. Abatafite cash, mwohereze kuri iriya nimero babahaye, hanyuma ufate telefone wakoresheje. Abandi mufite amaturo yanyu, muyafate mu ntoki. Tugiye gusenga, duhanurire iyi mbuto tubibye. Nababwiye ngo ni ituro rivuze, ifite ibisobanuro bibiri. Icya mbere ni ugushima Imana ku by'uyu mwaka wabonye Imana ikora. Uyibwire ngo nta magambo yabisobanura, ariko ubu ni uburyo nshaka gukoramo ikintu kigaragaza ko ndi reconnaissant. Cya kabiri ni imbuto tubibye muri uyu mwaka utaha kugira ngo Imana iducire inzira. Bibiliya ijya ivuga ngo amaturo y'umuntu ngo azamucira inzira, akamugeza ku bakomeye. Imana ibaha umugisha. Fata envelope yawe mu maboko. Regime de varies obligane. Vagilari garas da visão de sol. Uvugana n'Imana, uyibwira amagambo wibuka. Nao vangano trakeda gizo. Ibwire mu magambo asobanutse, ibwire neza ibyo wibuka yagukoreye utari kwishoboza wowe ubwawe. Ariko ma hari amajoro nibazaga ngo araca bigenze gute. Hari igihe nigeze kwibaza ngo ese abantu biragenda gutema, ibyo amaboko yaje atashoboye guterura, ayawe yarabiteruriye. Iteraniro ry'abanzi aho ryari riri hihishe ntarebaga, warahageze uraritatanya, utatanya imbaraga zaryo, uburizamwo imigambi bagambiriraga. Icyampa nturangare muri uyu mwanya, icyampa nturangare muri uyu mwanya. To never be distracted, nturangare muri uyu mwanya. Ariko Mana, wandindanye n'umuryango, wavugiriza Imana akaruru kwawe kose. Bwana Yesu asifiwe. Atukuzwe. Uyu mwaka, mureke mbabwire, uyu mwaka ufite amatwi yumva Imana. Uyu mwaka twinjiyemo 2024, ufite amatwi uzawumva Imana. Imana yigeze kubwira Abisiraheli, irababwira ngo uku kwezi kuzababera ifura mu mezi. Mu yandi magambo, Imana yari ikuzi kwari gufite izina mu mugambi w'Imana. Reka uyu mwaka bwira Imana ngo ma uyu mwaka ubwire umpereze umwero, uyu mwaka uzampa umwero, uyu mwaka uzanyorohera, uyu mwaka uzampesha umugisha, uyu mwaka azawirahira. Ndavugana nawe, wirangara zamura ijwi ryawe. Mana, mu izina rya Yesu, uyu mwaka ndawuhanuriye, uyu mwaka ndawuhanuriye, uyu mwaka ndawuhanuriye, uyu mwaka ndawuhanuriye. Uyu mwaka uzanjyana, uyu mwaka uzaba umwero w'umugisha. Zagukorera. Uyu mwaka uzanyumva, uyu mwaka uzanyumva, uyu mwaka uzangemurira, uzampigemo kandi kwiriye ishitse izina rya Yesu Kristo. Uyu mwaka uzaba umwero, uyu mwaka Mana, uyu mwaka uzanzanira ibyiza, uyu mwaka uzanzanira, uyu mwaka Mana, uyu mwaka uzanzanira, uzanzanira amahoro, uzanyorohera, uyu mwaka Mana, uyu mwaka uzanganira isi, uzanzanira umwero, uyu mwaka uzanganira isi, uyu mwaka Mana we, uyu mwaka uzanganira isi, uhishiye amahoro, uyu mwaka uzanganira isi, uyu mwaka uzanyemerere, uzanire wa, uyu mwaka uzanzanira amahoro, uyu mwaka uzanzanira ubukire, uyu mwaka uzanzanira umwero, izina rya Yesu. Uyu mwaka uzanganira isi, Uyu mwaka uyu mwaka uzanganira isi, uyu mwaka uzanganira isi, uyu mwaka uzanganira isi, wa mwaka we, wa mwaka we, wa mwaka we, umva Imana, umva Imana, wa mwaka we, umva Imana, umva Imana, umva Imana, umva Imana, umva Imana, wa mwaka we, wa mwaka we, umva Imana, umva Imana. Mana uzamubero ndagusengeye wa mwaka we ndagusengeye 2024 ndagusengeye mu izina rya Yesu uzamubero ndagusengeye uzamubero ndagusengeye uzamubero ndagusengeye mu mwuka mu buzima busanzwe muri gahunda zanjye mu izina rya Yesu. Uzanzanira umunezero. Uyu mwaka uzanganira wa mwaka we. Uyu mwaka uzanganira ibyiza. Uyu mwaka uzanganira ibyiza. Uyu mwaka uzanganira ibyiza. Uyu mwaka uzampumero. Uyu mwaka uzampumero. Uyu mwaka uzanyerohera. Uyu mwaka uzanyuva. Uyu mwaka umbishiye ubutunzi. Uyu mwaka uzamvomerera. Uyu mwaka uzamvomerera. Harabura gato, harabura gato, ongera gato, harabura gato. Uyu mwaka uzanyorohera. Uyu mwaka uzanyorohera. Uyu mwaka uzanyorohera. Uyu mwaka uzanyorohera. Uyu mwaka uzanyambika icyubahiro. Uyu mwaka uzampa ibyiza. Uyu mwaka uzampa ubuzima. Uyu mwaka uzampa amahoro. Wa mwaka w'ibyishimo byose uretse n'ibyanjye. Otave. Wa mwaka uzanyemerera amahoro. Sema haleluya. Zamura ibiganza duha Imana icyubahiro. Ongera uvugirize Imana karura uzamuye ibiganza byawe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Turimo turahanura. Turangare turimo turahanura. Ugiye kubwira Imana ngo ma muri uyu mwaka ninjiyemo natangiye utarageza n'isaha utangiye ni iminota 29 uyu mwaka umaze utangiye ndaramburuza cyangwa se ndaburizamwo imigambi ya Satani n'abadayimoni n'abarozi n'abapfumu n'abakonikoni yose iyo migambi iramburure nta mugambi wabo n'umwe uzafata wirangara ongera uzamura ibiganza. Uyu mwaka ninjiyemo ma Aramburuza imigambi y'umwijima. Ndaramburuza imigambi y'umwijima. Aramburuza imigambi y'umwijima. Ndaramburuza imigambi y'abarozi. Imigambi y'abapfumu. Imigambi y'abarozi. Ndaramburuza imigambi y'abakonikoni. Ndaramburuza imigambi y'umwijima yose muri uyu mwaka. Ndaramburuza imigambi y'abarozi. Nta mugambi w'abarozi uzafata, nta mugambi w'abadayimoni uzafata, ibyo bazagambirira bizafata ubusa, imigambi yabo izafata ubusa. Nateketeza nguvu za giza, teketeza Bwana, teketeza Bwana, teketeza nguvu za giza, teketeza nguvu za giza. Ramburura wa mwijima we, ramburura wa murozi we, ramburura wa mukonikoni we, ndaramburuza, ndaramburuza gabi y'abarozi, gabi y'umwijima izafata ubusa, izamaramara, izananirwa, izakorwa n'isoni, izarindagira, gabi y'umwijima izatazira, izayoba icyerekezo. Gabi y'umwijima izaramburura, gabi y'umwanzi izafata ubusa, gabi y'abadayimoni izakorwa n'isoni. Ramburura. Ramburura izina rya Yesu. Ramburura izina rya Yesu. Ndakuramburuje. Wa migambi y'abarozi. Ndakuramburuje wa migambi. Ndakuramburuje. Otamberanye. Ndakuramburuje. Occupé des hommes. Ndakuramburuje wa mugambi. Wategerosa fa. Wa migambi y'umwijima. Ariterre des hommes. Wa migambi y'abarozi. Somsasho des hommes. Wa migambi y'umwijima we. Ubwiza. Wa migambi y'abarozi we. Ndakuramburuje. Ubwiza. Ramburura. Ramburura. Izina rya Yesu. Otete vogani. Ramburura. Otaso des effets. Ramburura wa migambi. Otire des arrestations. Ramburura wa migambi. Soma amagambo ya Kareza. Ramburura wa mwijima. Shima ya Ramburura wa mukonikoni. Ramburura wa mupfumu. Ramburura mu izina rya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sema haleluya. Haleluya. Zamura ibiganza winyegenyeze. Nyeganyeza ibiganza byawe. Nuko kose, nuko ushoboye, nuko konyine. Ongera, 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 ongera. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukusabire. Ongera ubwira Imana ngo Mana, ingendo zose nzakora uyu mwaka, ijuru nirizitegure mu izina rya Yesu, riziheshe umugisha. Muhaze mwumve, muhaze mwumve, muhaze mwumve. Ingendo zose uzakora, ijuru rizitegure, riziheshe umugisha, ntuzarushwe n'ubusa. Aho uzajya hose bizatanga umusaruro, bizatanga umusaruro mu mwuka, mu bugingo, mu mubiri, hazaboneka umusaruro. Ntuzasitare, ntuzarindagire, ntuzahure n'ubunyerere. Mu nzira zose uzanyuramo, ingendo zawe zihesha umugisha z'uyu mwaka wose. Zamura ijwi ryawe, zamura ijwi ryawe. Ibyago n'amakuba ndayikinze. Ibyago n'amakuba. Ntibizabona inzira. Ntibizabona aho bimenera. Nta kadirishya bizinjiramo. Marembo y'ikuzimu N'ibyago n'umuryango wanjye. N'ibyago n'amakuba bankomokaho. Izina rya Yesu Kristo. Ndakinze, ndakinze, Izina rya Yesu, ndakinze, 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 ndakinze. Ndakinze mu izina rya Yesu. Ndakinze ma. Wirangara, zamura ijwi ryawe. Wirangara, zamura ijwi ryawe. N'ibyago n'amakuba bankomokaho. Imiryango yishize umwaka. Izina rya Yesu. Imiryango yishize ibyago. Imiryango y'ikuzimu. Oh, n'imiryango n'amakuba, n'inshuti, mu izina rya Yesu. Ndakinze ma. Imiryango y'ubukene. Ndakinze ma. Imiryango yo kwiheba. Ndakinze ma. Imiryango yo kwiganyira. Kiza amarembo yose. Imiryango yo guheba. Kiza amarembo yose. Ndakinze ma. Iburengerazuba, amajyepfo, amajyaruguru, Imiryango y'ikuzimu. Ndakinze ma. Marembo y'ikuzimu. Ndakinze ma. Marembo y'umwami. Chevre des Africains, Maria Loba. Marembo y'intwari. Ndakinze ma. Chevre de Bobere Garia Saloba. Ndakinze ma. Novela Sambre de Ferie Sebe. Imiryango y'ibyago ndayikinze. Marembo y'igisuzuguriro. Reshene Maria Sagreria Bulubalado. Chevre des Arbres Beleba. Dagela Sambre de Kerie Bole. Extrapolação de Varzene Bregeriado. Toca, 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 toca. Izina rya Yesu. Wiyame, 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 wiyame. Senga wiyama, senga wirukana, senga wiyama ibyago, senga wiyama amakuba, senga wiyama. Mu izina rya Yesu. Ndakinze. Mu izina rya Yesu. Kavergeri de Save. Shageri ya Saka. Kawini ya Seve. Tromeri ya Saka. Alerte de Save. Mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Mu izina rya Yesu. Ndakumira, ndakumira, ndakumiriye, ndakumiriye. Nirukana, nirukana. Marembo y'ikuzimu. Kavergeri de Savaria Shoge. Alerte de Savergeri de Sava. Izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Organiza la Tregere de Sava. Jimer de Savaria Sove. Umwanzi yomeneramo. Badayimoni bose awomenera. Ndakinze ma. Abarozi bose awomenera. Ndakinze ma. Korotire y'imbaraga z'Imana. Protege ubuzima. Ibyago bya nijoro, ibya ku manywa, Impanuka, akajagari, indwara z'ibyorezo, ndakinze, ndakinze, ndakinze. Amakuba yose, intambara zose, intambara zose, izabera umuryango Ndakinze ma. w'amaraso, izabera itorero Intambara ry'amaraso, zose, izabera abashumba intonganya b'amaraso, zose, izina rya Yesu ishyari ryose, Jamel des Ave, Primeria Soga, Alerte des Avi, Mitre de Gadiza Foria Chauve. Imana yacu, Inzangano Imana zose, yacu, Imana iri mu ruhande Ndakinze ma. rwacu. Ni ukuri Ishyari ntabwo ryose, badufite, ntabwo badufite. Ndakinze ma. Turahumuriza. Sema haleluya. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Atukuzwe milele. Fata ikiganza cy'umuntu mwegeranye. Changement de site. Imana ishimwe. Pendo la Mungu ni kubwa. Triangle de Yo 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 yo. notion de sens la bonne. Ndumva imbaraga, Tumva kunesha, Mana uri mwiza, ibihe n'ibihe. Ndumva imbaraga, Ndumva imbaraga, ndumva kunesha, Mana uri mwiza, ibihe n'ibihe. Ndumva amahoro, ndumva amahoro, ndumva umutuzo, Mana uri mwiza, ibihe n'ibihe. Bwana Yesu asifiwe. Atukuzwe. Wow. Welcome, brother from Benin now. Imana iguhe umugisha. Ugiye gusenga Imana, ubwira Imana ngo: Mana, uyu muvandimwe ahantu hose hatazava umusaruro, ntazigera hashora imbaraga ze, ntazibesha ku buryo ashora imbaraga ze ahantu hatazava umusaruro. Umuhanurire ayo magambo, nawe yahanure, ubusengere wizeye. Ntabwo uzi impamvu mwicaranye, ntiwari wabiteganije, ntiwabiteguye. Muhanurire ayo magambo, nawe yahanure. Muzamure ijwi ryanyu, musenge Imana mu izina rya Yesu. Mana we, Mana we, Mana we, Mana we. Uyu Mana, mu izina rya Yesu. Kaisa fe, Weni atrevergeri de Sagorianga, Anguilari asibi, Farmeri de Kufo, Shomer de Safergeri de Ga. Ntituzayoba, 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 ntituzayoba. Ntazayoba, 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 ntazayoba. Ntituzayoba mu izina rya Yesu. Ntazayoba. Imbaraga zacu ntizizapfa ubusa, imbaraga zacu ntizizapfa ubusa. Ntazayoba mu izina. Kafergeri de Saferi ya Shomer. Ndahanurira ubuzima bwe, Mana. Ndamusengeye, Mana. Imbaraga zacu ntizizapfa ubusa. Ntazayoba, ntazayoba. Ntituzatanga igishoro cy'imfabusa, igishoro cyacu ntikizapfa ubusa. Ntizapfa ubusa. Turogeni. Igishoro cyacu ntikizapfa ubusama. Ntabwo azigera Igishoro cyacu kizabyara umusaruro. Umusaruro mu izina rya Yesu. Tuzabiba dusarure bingana, tuzabiba dusarure nk'uko twabibye, tuzabiba ahakwiriye, tuzabiba ahakwiriye mu izina rya Yesu. Ntazayoba. Tuzabiba ahakwiriye mu izina rya Yesu, tuzabiba ahakwiriye mu izina rya Yesu, tuzabiba ahakwiriye ba Azagira ibyishimo. Tuzabiba ahakwiriye mu izina rya Yesu. By'umusaruro, azagira ibyishimo. Azavuga ineza yawe. Azanezerwa. Tuzabiba aho wateganyije ko tubiba, uzatubanziriza imbere formeri des avergeri des aga. Ushumbusha, uzamushumbusha. Byariwe na kirungu. Ntazananirwa, Mana. Byariwe na karungu. Uzatubanziriza abantu, uzatubanziriza. Uzamusha imbere, Mana. Uzamushumbusha. Uzamurwanirira, Mana. Ubutunzi bwiwe. Uzamurinda, Mana. Uzamushumbusha. Uzatubanziriza. Sema haleluya. Haleluya. Wimurekura. Corte veganize. Tugeze ku cyifuzo cya munani, tugeze ku buhanuzi bwa munani, kandi iri joro ryose dufite ibintu 25. Ko murumva hari ikiruta ikindi muri ibi twasengeye? Ntimwumva ko byose ari ingenzi? Ni umwuka wabinyoboye. Utuze, uze uhindura intebe, ubanze uhaguruke, utuze, utaramira Imana. Ibyo bintu byo kuvuga ngo narushe, ngo mu maso ngo harimo ibitotsi. Uko ndakubita ukubite mugenzi wawe agukangura akubwira ati hangana, komera. Kubera iki mwamenyereje ubuzima kubutwara nk'aba prématurés, ukamutwara ubuzima bwawe nk'igi ngo ritagwa hasi? Ntimukaza mwiyorohereza, isi ntiyoroshe. Musenge, iri ni ijoro ryo gusenga, guhereza uyu mwaka icyerekezo. Uyu mwaka utera ipasi, ubwira Imana ngo: "Mana, nkuhaye umurongo, haruye imihanda, haruye inzira zose uyu mwaka uzanyuramo." Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukimufashe mu biganza, bwira Imana ngo: "Mana, ibyo yagerageje imyaka yose bikanga, uyu mwaka noneho bizakunda." Musengereza muri ryawe mu izina rya Yesu Kristo. Ibyo yagerageje. Ibyo yagerageje. Kaini ya Dove. Uyu mwaka noneho bizakunda. Triste de Sageria Sova. Oui. Uyu mwaka bizakunda, uyu mwaka bizakunda. Bizakunda mu izina rya Yesu. Uyu mwaka bizakunda. Bizakunda mu izina rya Yesu. Bizakunda mu izina rya Yesu. Bizemera, bizemera, bizemera. Bizemera, bizemera, bizemera. Uyu mwaka bizakunda. Bizemera, bizemera, bizacamo. Uyu mwaka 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 bizacamo. Karide de Sova. Uyu mwaka azabibona, uyu mwaka azabishima. Uyu mwaka bizacamo. Uyu mwaka bizakunda. Uyu mwaka bizemera. Izina rya Yesu. Mu izina rya Yesu. Urushako ruzemera. Uyu mwaka bizamukundira, uyu mwaka bizamwemera. Bizemera mu izina rya Yesu. Amahirwe azamera. Bizemera mu izina rya Yesu. Umugisha. Bizemera mu izina rya Yesu. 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 Forte savergere de saver. Bizemera mu izina rya Yesu. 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 Bizemera mu mbaraga zima. Bizemera mu gushaka kwima. Uyu mwaka bizemera. Uyu mwaka bizacamo. Uyu mwaka bizakundana. Uyu mwaka inzira zizaboneka. Uyu mwaka imiryango izakinguka. Uyu mwaka imiryango izakinguka. Uyu mwaka imiryango izakinguka. Uyu mwaka bizemera mu izina rya, uyu mwaka bizemera mu izina. Uyu mwaka bizemera. Uyu mwaka bizemera. Uyu mwaka bizemera. Uyu mwaka imiryango izakinguka. Uyu mwaka bizakunda. Uyu mwaka bizakunda. Uyu mwaka imiryango yafunze izakinguka mu izina rya Yesu. Mu izina rya Uyu Yesu. mwaka bizakunda. Mu izina rya Uyu Yesu. mwaka bizakunda. Uyu mwaka bizakunda. Uyu mwaka bizakunda. Uyu mwaka bizakunda. Uyu mwaka bizemera. Uyu mwaka imiryango izakinguka. Uyu muryango inzira zizaboneka. Inzira zizaboneka. Inzira zizaboneka. Mwaka bizemera ma. Chifre décembre gene varia loba. Uyu mwaka bizakunda. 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 N'izina rya Yesu Kristo. N'izina rya Yesu Kristo. Teke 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 teke. Uyu mwaka azagera ku rundi rwego ma. Lengela zambre Uyu de mwaka ferie azagera ku rundi rwego ma. Karide safe. Somergere de safe. Haleluya, haleluya. Wini ya trevergere de safe. Nawe ma. Uyu mwaka bizakunda. Uyu Uyu mwaka mwaka bizakunda. azashurirwa wowe ma. Prasana vandre de gerie rubela. Brescia de mandela garia sofa. Chevre de zambre geri Maria Loba. Teke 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 te. Chevre de zambre geri lo. Ambre sani varia Loba. Re teke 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 te. Chevro de more varia soba. La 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 la. Uyu mwaka azakira impano nshya. Uyu mwaka azakira ubuzima bushya. Uyu mwaka bizamwemerera witaremeye imyaka yose. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tumurekure. Mumeze neza? Haleluya. Imana ishimwe. Otante la vine. Uriya. Ejo saa 4, sibyo? Rero n'uyu munsi saa 4, uko abantu baryamye natwe turaye twicaye hano, ejo saa 4 z'amanywa tuzaba tumeze kimwe, tuzayura nabo bayura. Abantu baraho barizingazinze mu birengeti gukoga, nta kintu na kimwe. Online people, ntimurangare namwe musenge. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Atukuzwe milele. Ongera umusengero ukimufasha, ubwira Imana ngo Mana, aya maboko azakira imigisha y'ibifatika, aya maboko azakira imigisha y'ibifatika biboneka, aya maboko azabifata, isi izabibona, isi izabibona. Musengere, musengere. Bana mu izina rya Yesu Kristo, aya maboko azakira imigisha, aya maboko azakira Kaezage Metaiza Vergeridego aya maboko azakira umugisha. Karite desage Alta desafiria some Pride zongaya forme desagir desago. Aya maboko azakira ubutunzi bw'ijuru, aya maboko azakira ubufatika, aya maboko azakira. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Aya maboko azakira, aya maboko azakira, mu izina rya Yesu. Aya maboko azakira iby'agaciro mu izina rya Yesu. Aya maboko azakira Hallelujah, hallelujah. ubutunzi bw'ijuru butangirika mu izina Hallelujah, rya Yesu. hallelujah. Zakira ibifatika mu izina rya Yesu. Tuzakira ibifatika mu izina rya Yesu. Aya maboko azakira, Tuzakira ibifatika mu izina rya Yesu. aya maboko azakira ibifatika, Tuzakira ibifatika mu izina aya maboko azakira ibigaragara, aya maboko azakira ibifatika katika jina la Yesu. Aya maboko azakira, aya maboko mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. aya maboko azakira, I receive mu izina rya Yesu. aya maboko I azakira, receive in the name of Jesus. aya maboko Nakiriye mu izina rya Yesu. Turakiriye mu izina rya Yesu. Ibigaragara azazakira, ibifatika azazakira, ibigaragara azazakira mu izina rya Yesu. Aya maboko azakira imbaraga z'umuntu. Umukozi w'umuhanga Yesu we arakora. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Imana ishimwe. Tugeze ku 10. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah, hallelujah. Tugiye gusenga mu buryo butandukanye n'ubwo twaza dusenga. Bwana Yesu asifiwe. Atukuzwe. Nta soni biteye, nta n'ikimwaro biteye. Fata umutwe wawe, ugiye gufata umutwe wawe. Bwana Yesu asifiwe. Atura amagambo ku bitekerezo uzatekereza muri uyu mwaka. Ubwira Imana ngo Mana, ibitekerezo byanje ntibizavangirwa, sizayobywa, sizarindagira, sizayobywa ngo Satana anyobye, nzatekereza neza. Umunota umwe, hanyuma mbabwire mbereke ubundi buryo dusengera ibitekerezo uzatekereza uyu mwaka. Atura, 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 atura. Mana mu izina rya Yesu Kristo, Ibyo uzatekereza, ibyo uzatekereza, Ibitekerezo byanjye bizamurikirwa. ibyo uzatekereza bizamurikirwa n'izina rya Yesu. Ndabihanurira. Ibitekerezo byanjye bizakoreshwa n'imbaraga. Ibitekerezo byanjye bizamurikirwa mu izina rya Yesu. Ibitekerezo byanjye bizakoreshwa Uzaba ibitekerezo bimurikiwe. Uzaba ibitekerezo bimurikiwe. Mana uzamurikira Uzamurikira ibitekerezo byanje Mana. Uzamurikira ibitekerezo byanjye bizakoreshwa n'imbaraga zawe Mana. Ibitekerezo byanjye Presene Maria Zambregene Maria Roba. Zabimurikiwe n'Imana. Ibyo uzatekereza byose uzabimurikiwe n'imbaraga z'Imana. Ibyo uzatekereza byose uzabimurikiwe na Mwuka Wera. Ibyo uzatekereza byose uzabitanzwe n'Umwuka Wera. Bizamurikirwa n'umuco w'Imana. Bizamurikirwa n'umuco w'imbaraga z'Imana. Ibitekerezo byanjye Mana bizamurikirwa nawe. Ibitekerezo byanjye Mana bizamurikirwa nawe. Ibitekerezo byanjye Bizamurikirwa na Imana impaye ubwenge bwayo. Ibitekerezo Sema byanjye. amen. Haleluya.